Karemera arashimira Budensi yari intambwe yateje na Rame mu myigire ye. Hagati aho Nyisi yakomerejwe. N'urunana. Uko ndeba nabisenye. Nategereje ko ubyuko nk'igiko mujye ku kazi ndaheba none nyikozaniye mu cyumba. Ntabikoma nshaka mama. Kahuri. None urabije ku kazi rero. Umutwirandya cyane. Ubashoboye kuvugana na Semana se ngo umubwire nibura abaretse kohereza uwo mukobwa. Uretse ko nanamubuze kuri telefone ariko biragahitse kwiburiza umwana kuza mu biruhuko mama. Reka si ukumubuza kuza. Yabaretse mbese akazamwohereza mu cyumweru cya nyuma akaza aje kurya ubunani. Numero mfite ntabwo iriho mama. Reka mana. Ukomeze umushake rero. Umubwire uti umwana uretse kumwohereza nzaza kumwitwarira dusangire umwaka mushya. Ariko si ubundi urumva tuzabihisha kugeza ryari koko mama. Alo? Alo Chris? Alo? Waramutse neza Agi? Waramutse ute Surihat? Ndaho Chris. Agi, ko numva nk'ijwi utameze neza waje hano ku kigo nderabuzima tukagusuzuma sha. Ni umutwe undi ariko ndiyumva nta birenze dearest. I'm okay. Ko yashaho uti ndari ndwara Agi? Waje hano tukagusuzuma? Twasanga tutabishoboye nka kujyana ku bitaro ariko tukamenya ikibazo ufite. Wasanga ari umunaniro rega Chris wihangayika. Umva Nyisi di. Ndeke guhangayika kandi umukunzi wanjye atameze neza. Maze biraza gutuma nanjye ndwara. Uya shantu urware. Ugomba kwivuza neza rero kugira ngo nanjye ntarware. Uyu munsi ngiye kuryama nduhuke. Buri bwiremenye niba ari uburwayi cyangwa se niba ari umunaniro kiri. Uko bishaka mukunzi. Ryama uruhuke nanjye ndaza kugerageza nshaka kanya nze kukunyuraho ndebe ukomerewe. Ni ukuri sinkubeshya rwose umenye ufite ubufindo ukoresha mu kazi kawe Budensia. Kubera icyo uvuga ko nkoresha ubufindo ariko Kareme. Ngewe buriya rwose amanota ya Ntarame yarantangaje cyane kandi wagize neza kuzana agashya mu gufasha abana babaswa kuzamuka. Abana si abaswa Kareme, si uko bimeze rwose. Mu ishuri abana bose ntibafatira rimwe ibyo bigerega. Hari abafata ku kanya mwarimu akibyigisha, hari abasaba kubisubirirwamo, hakaba n'abafite intege nke bakenera umwanya wihariye wo kubibasubiriramo. Ariko se ubundi nka mugani ko twavugaga ko Ntarame ari umuswa, sinabonye mumufasha bigakunda. Nuko rero yari afite intege nke, ariko kubera kwitabira gahunda nzamara ubushobozi mu myigire, intege ze zarazamutse. Yewe tuzanakomeza kugeza igihe abashije gutsinda neza ku kigero cyagenwe. Nibyo ngushimira rwose. Iyo gahunda nzamara ubushobozi ukoresha yaba n'abandi barimo bayikoreshaga. Gahunda nzamura ubushobozi mu myigire si njye uyikoresha njyenyine Kareme. Sinange wayizanye burya. N'abandi barimo se barayikoresha rero cyane rwose. Gahunda nzamura ubushobozi bw'umunyeshuri yashyizweho na Minisiteri y'Uburezi mu rwego rwo gufasha abana bafite intege nke kugira ngo nabo babashe gutsinda neza amasomo bigishwa, cyane cyane Ikinyarwanda, Icyongereza n'imibare. Burya se? Niko bimeze Kareme, cyane cyane imyaka itatu ibanza, uwa mbere, uwa kabiri n'uwa gatatu, kugira ngo abanyeshuri bacu bajye mu kindi cyiciro bafite umusingi ukomeye. Ariko rero ni nabyo. None se umwana avuye mu mwaka wa gatatu atazi ibihekane, mu wa kane yazabigenza ate? Nawe urabyumva ko byaba ari ikibazo. Gusoma no kubara ni umusingi w'imyigire y'umunyeshuri. Niyo mpamvu hashyizweho iyo gahunda nzamura ubushobozi mu myigire kugira ngo n'ufite intege nke nawe afashwe. Gusa nk'uko nabikubwiye birasaba ubufatanye, kuko mwarimu wenyine ntiyabyishoboza. Birumvikana. Ahubwo mbwira ibindi bintu umuntu yakora kugira ngo umwana abe umuhanga. Ntuzi ko nanjye nabyaye se? Ndagira ngo nyine mbitangire hakiri kare. Erega ubwo mukanyura nambwira ngo nkuhagire. Ntabyo nkubwira rwose. Icyo ngusaba ni ukumfasha. Nubwo iyo myenda ubona ishaje ariko nkazayijyana imeshe. Muri make wananiwe kuyimesa ugifite imbaraga, ni ukurayo intega ngo nzayikomesere. Uravuze ngo ngewe naguteze imyenda pasika, kabiri kangahe wowe umesera. Nawe rwose jya wubaha umugabo wawe. Tekereza ahahingutse umwe muri bagenzi banjye agasanga mpenye mu ngutiya zawe rero ibitenge, reka reka n'imyenda y'umwana ngo ndamese. Ayo yose urayavugishwa n'uko nakoroheye pasika. Uracyanyurira ngo naguteze imyenda? Iyo ugura isabune simba narayimeshe ngifite imbaraga. Ariko se mukobwa jana witonga. Nuko bidashoboka. Ngenda yimuka umwana uri maze aryame muri iyo yawe wumva ukomerewe. Niyo mpamvu nyirata hurtyo. Yego bigize intambara nkaho ari ngiye Imana yakugize umugore. Uvuze ngo iki pasika? Yemwe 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 yemwe.
mugabanye urusaku ndabibasabye rwose kandi mukobwa jana mahane ya kuko nta soni mufite zo gutanga n'umugore utwite pasika kubona mukobwa jana ntambaraga afite koko ubwo murapfiki muvugire kutamuzi se mukecuru amvugira mvugira iki byose si wowe ese yombwira uti mugore mwiza ahindukira wamara kuntereyo ndukumva kugomba kwigaramira nkagorwa ngenyine wumva ariko se nawe tuza wa mubyeyi we koko ubundi mupfuye iki reba uko rewe wagira ngo nifuke ivumbutse mu mwobo uruha mukobwa aja wita uko umugabo wawe ucyo nukuri habaye iki gitumye murakara bigezaho ngaho hari igihe umuntu agukora mu bwonko ukumva wa mutuka gusa nta kindi kukumana rata mukecuru ubu ndeba sinshobora kunama ikintu cyaje kimfatira ha mu mugongo niba ari igifumbi niba ari iki ubu byanyobeye ndanatera intambwe nkumva simva hondi reka nta fumbi nibihe urimo mukobwa aja nk'umubyeyi mugenzi wawe ndakumva cyane rwose erega igihe kirageze none ndabwira Pascal ntifasha turiya twenda utuncishije mu mazi dore simbashije akanza naye by'inka yarembye kandi nubwo ubona meze nka Pascal nge nakwiyahuraho nka guhondagura umva mbese amahaneye kuki se ushaka kunsebya mu bandi bagabo ubu hagize umbona nkufurira ariko nawe Pascal rwose abandi ni abandi none se wa mugana ubwo ngubwo ukona tabibashije urugero ngo bigende bite umwana twite si uwawe koko ku buryo murutisha amagambo y'abantu ubwo se uramushubije cyangwa ukanuye amaso gusa boshye imbeba yafashwe muri rwa gakoco nawe ariko urajya wubaha umugabo wawe wa mugore ibintu byo kuvugira hejuru umutuka ntabwo ari byo byatuma gufasha Pasika karame mukecuru gerageza kumva umugore wawe nawe dore araye ari bubyare afite intege nkeye hari imirimo imwe n'imwe atabashije n'ukuri kumufasha njye ndumva nta gisebo kirimo ese ugira ngo njye sinabyumvise neza Budensia rwose nabyumvise ku mwaka wa mbere uwa kabiri n'uwa gatatu ari umusingi w'imyigire y'umwana yee nubwo wabyumvise ariko wibuke ko narame Kingston nanje babana na nyirabazungu Karemye ndabizi rwose nkuko nakubwiye ko bisaba ubufatanye ugomba no kudufasha kumvisha nyirabazungu akamaro ko gufasha abari abana mu myigire yabo yego ubabona tumva neza impamvu agomba kubaha umwanya wo gusubiramo amasomo cyangwa gukora umukoro wo mu rugo nukongera kugerageza kumusobanurira ndabyumva kandi mama nawe ndamwumva erega risaziye kuko ashaje rero ubu ni wowe ugomba guhagarara mu nshingano ze umwana yakenera ibikoresho by'ishuri ukamufasha kubimubonera buriya ariko ntugire ngo mama yabura amafaranga yo kugurira bari abana ibikoresho Budensia ndakwereka aho ijwi ryawe rikenewe ko ari ukumuba hafi ugahora ubimwibutsa no kureba mu makaye y'abana siwe wabikorerega aha uwo mwanya ntawe yabona pe wo rero jya ushaka urebe ko narame n'abandi bana bandika ibyo bize mu makaye yabo ubabaze ko twabahaye umukoro ubafashe munagere ku ishuri murebe ko bahagera narame wenda bize rwose akunda kwiga ntiyabura kugera ku ishuri uwungirira impungenge ni Kingston kwiga kwe n'ugusunika tugerageze unyarukire mu rugo iwanyu nimugoroba urebe ko abana bakoresha umugoroba wabo unabasabire mukecuru kubaha akanya ko gusubira mu masomo nagira ngo biroroshye gusigira nari n'imirimo ya nimugoroba wenyine nziko afite n'uruhinja gusa nzajya ngerageza rwose kuko iyo niga wenda ubu ngubu mbanyoboye n'uyu murenge wacu umurenge gusa se n'akarere cyangwa intara kandi kwiga si ukugira ngo umuntu azabe umuyobozi gusa ushobora no kuba umucuruzi ukomeye cyangwa injiniya nka ba Bushombe ese uritegereza iki aho hejuru ubusho yewe ndabona hari ahantu hatagororotse neza Stefa ye uramenye ukaba udashaka kumbwira kunsubire hejuru iriya busho namanutse rwose n'amasaha yo gutaha yageze ariko rero tugomba kugorora rwose neza Stefa umuntu yaratwize yaduha akazi rwose tugomba kukamutunganyiriza neza rwose inzu igasa neza pe ebya tubereka twipangira uko tuzatangira umwaka mushya ese ugira ngo ubundi hari iminsi isigayira umwaka mushya byo rwose ndabona iminsi yagiye niyo mpamvu nyine ngira ngo dutegure ijoro ry'abagabo kuri 33 bwigene tuzajya ahantu tumwe turye tubyine
ariko rero ngize n'impungenge impungenge zikize kandi bufu none se tuzarangiza umwaka turi mu kabari rwose tumwe turya tutagaguza amafaranga hanyuma amashuri natangira ubwo ngubwo rwose abana urumva tuzavuga iki tuzababwira iki ushombazanye rwose ubwo sibyo by'amashuri bihuriye he no kunezerwa ku mwaka mushya none ubu birengagije ko muno ko kwezi abana baba bari busubire kwiga bakeneye ibikoresho by'ishuri n'amafaranga dusabwa kugira ngo bige neza none nsaje mu kabari rero turiye tunwe tubyine niyashibagaye gatoya abana niba bitubaza ngo nta mafaranga ari kugura ikoresho by'ishuri ugirumva byaba ari byo tuzaryoshya yewe ibindi sakindi zabi byari kindi sha ibyo uvuga ndabishyikirega ariko kandi si uko nkora nuko uzankara yasagutse kuyo gukemura ibibazo by'ishuri by'abana rwose banje eh nako najya mu kabari ngo amafaranga nyankwere niwe nyegeje ko abana bazasubira ku ishuri ahubwo rero nukubwira abandi bagabo ibyiryo joro nyine ry'abagabo abandi nisha batanazi kugira ngo nabo nibazabure oya we babwira ibyo bya kibazo we babwira rwuzi ubwo se bura ntitwatumira na pasikarira ko nabonye aryoshye inzoga busho kubishaka rwose Stefa nzemeza neza ko nzaboneka maze kubiganiraho na kankwanze jewe busho urashaka kumbwira ko uzaboneka mu mugoroba w'abagabo ari uko umugore akwemereye Beze muri makyubwa byanze ntiwaboneka. Esurahengereza cyanye. Ko mama araho hafi cyaka. Hari cyo ushaka ko guhereza se mwenge kuki gushakira? Oya, nuko hari byo nshaka ko tuganira aho atabyumva cyaka. Ugira ngo se hari indwara ndwaye cyaka. Ndwaye. Nuko no Chris rohangayitse ngo rarembye. Eh? Ko kandi wanze no kwivuza. Mu byukuri ntacyo ndwaye shyaka nakumenye ari uguhangayika umutima urandya umutwe ukandya uzi ko ubwo ushobora kwica umuntu agapfa shyaka kuvuga kutarwaye se ahubwo kandi urembyanye ibyo uvuga ni ibikigo numva biterekeranye ibyo mvuga ndabizi neza shyaka ubwoba nibwo bwandembesheje gutya n'igise cyaguteye ubwoba bigezaho ngaho mwana wa mama shyaka ubwoba nabutewe no guhisha Kristo ukuri Ijoro ryose naraye nkanuye nicuza impamvu nabwiye Chris ko mfite umukobwa w'inkumi. Urabizi ko narishyigikiye kubimubwira mbere yo gukundana nawe nye. Hanyuma mukakumvisha ko atari ngombwa guhita ubivuga. Mama yaranshutse shyaka. Yaranshutse none Lopez agiye kuza inyarurembo. Undi mwana bimenye atari nange ubimwibwiriye nicyo kimpangayikishije. Ubwo aramwagize ngo murimo kuvuga ntabumva. Ese ubwo watwumvirizaga koko mama? Niko muko. Ubwo uravuga ngo ninjye gushutse kuko nkaho wanshimiye n'ukuntu nakugiriye neza. Kirisi uri ugukunda nk'inkimwe ubwo yari kumenya ko wabyaye maze akaba kigukunze. None se ko watumye mukingurira umutima wanjye nkamukunda akaba azamenya ko namuhisha ukuri kuko akazanyanga mama anzijije ko ntamubwije ukuri. Iyo mubwize ukuri hakiri kare rwose akankunda cyangwa akanarorera. Anyesa ari mukuri mama. Anye. Karame. Rwose niba wumva kubwize ukuri Kirisi aribyo byaho umutima wa mahoro. Bikure pe. Musaza we nagushuke bwemere nakazi kawe muko Anyesi niwe wenyine ugomba kwifatira icyemezo mama Use niba Lopez agiye kuzina ngaha wibwira ko azarara kabiri bitaramenyekana Ubundi se wigeze ubona umuntu utwika inzaga hisha umwotsi mama Anye Ni ufite n'ubwoba mpuburenganzira mbikuvugire I wowe se shaka Njewe rwose nshake Chris mubwire ko ufite Lopez Nkubwire uko byagenze uko byose ndabiza ariko ntazi se Ariko mwasaza Ubundi uzabisha kugera ryari Uburenganzira se nyese arabutanga wubona irihuriza zaryikura mate naho mu kiganiro runa na cyubuta